TV mu karere ka Ruhango. Twerekeje muri diyoseze ya Ruhengeri nyuma y'imyiherero bakoze bitegura ibizamini bya leta ugasozwa n'urugendo nyobokamana mu ngoro ya Bikira Mariya Mwamikazi wa Fatima mu Ruhengeri. Abanyeshuri bo mu ishuri rya Ecole Secondaire Saint Joseph Karuganda baravuga ko uretse kwiragiza umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo azabaherekeze mu bizamini byatumye basobanukirwa umuhamagaro wabo nuko bazitwara ubwo bazaba bageze mu buzima bwo hanze y'ishuri. Nk'ibirambuye na François Hatangimana. Bakoze uru rugendo nyobokamana nyuma y'umwiherero bakoze bitegura ibizamini bya leta. Ibyo aba banyeshuri bashingiraho bavuga ko uretse kwiragiza umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo azabaherekeze mu bizamini bya leta, banasobanukiwe umuhamagaro wabo nuko bazitwara ubwo bazaba bageze mu buzima bwo hanze y'ishuri. Ni ibintu by'agaciro kanini kuri twebwe kuko byatumye tumenya by'ukuri umubyeyi Bikira Mariya tumariye mu buzima bwacu, byaduhaye kumenya guhitamo neza nuko tuzabana n'abavandimwe bacu tugeze hanze ahangaha. Nkanjye ku giti cyanjye byampaye kumenya gusobanukirwa neza umuhamagaro wanjye, ndetse twabonye n'umwanya wo kuganira na Bikira Mariya umuntu ku giti cye batanga ibyifuzo byawe, ndetse ibingibi bizanadufasha gukora ikizamini cya leta twumva dutekanye kubera yuko twasenze twumvishe ko ibyo turasenga byose ibyifuzo byacu umubyeyi Bikira Mariya araza kubyumva kandi akazabidusubiza. Ni hahandi nyine tugenda tukitekerezaho, ugafata umwanya ugaha ubuzima bwawe umurongo. Twiga amasomo asanzwe ariko burya si yonyine abakeneye, tuba dukeneye no kumenya uburyo tuzayakoresha tutagiye mu nzira mbi, twibuka inzira nziza nk'uko batwigishije mu mwiherero. Icyo uru rugendo rwansigiye njyewe wansigiye ko ningira hanze nkakunda umubyeyi Bikira Mariya, ibyo nzakora byose azabimfashamo, kandi twabonye ko uwamuyobotse wese ntacyo abura, haba mu mikorere ye haba aho agiye hose. Icyo nicyo urugendo rwamfashije kuri uyu munsi. Mu gihe bavuga ibi, ku ruhande rw'ubuyobozi bw'iri shuri buravuga ko butegura uyu mwiherero usozwa n'urugendo nyobokamana ku banyeshuri basoza amasomo yabo muri iri shuri, bagamije kubaha impamba yo kwisunga umubyeyi Bikira Mariya mu bizamini bya leta no mu buzima bwo hanze y'ishuri baba bagiyemo, nk'uko bigarukwaho na Padiri Laurent Uwayezu, umuyobozi w'iri shuri. Ibyo bifite n'imvano no kuba n'ishuri ryatiriwe Yozefu Mutagatifu, ariko si iyo mvano yonyine, ahubwo no kugira ngo tubafashe kumva neza impamvu umubyeyi Bikira Mariya yaje kujya twibutsa ibyo tugomba gukomeraho mu kwemera kwacu, ariko burya kugira ngo bature ibyifuzo byabo, cyane cyane ko baba bari gusoza amashuri yisumbuye, basaba umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo abasigasire, abasabire, ababe hafi, bazabe muri sosiyete ari abantu barezwe neza, bafite n'umubyeyi Bikira Mariya umuvugizi. Kandi ishuri rya Kiliziya Gatolika rero intambwe bari kwerekeza kugira ngo n'ukwemera kwabo kurusheho kwiyongera. Ni ibyo rero tuba twifuza kugeraho. Naho Padiri Ernest Nzamwitakuze, umuyobozi w'ingoro ya Bikira Mariya Mwamikazi wa Fatima mu Ruhengeri, arashimira ubuyobozi bw'iri shuri ku bumenyi baha abaryigamo budatana n'indangagaciro z'ubukristu, agasaba n'andi mashuri kubafatiraho urugero, cyane cyane barangwa n'ibintu bitatu by'ingenzi: isengesho, gukunda umurimo, ndetse no kurangwa n'ikinyabupfura. Ariko kandi baganarushaho gutura umubyeyi Bikira Mariya ari ibizamini bya leta bagiye gukora, ariko n'ubuzima bwabo buri imbere, no kurushaho kongera kuzirikana ku muhamagaro wabo, dore ko bamwe baba bamaze kuba bakuru bagenda bageze igihe cyo gutangira guhitamo ku bijyanye n'umuhamagaro, ari abaziha Imana cyangwa se abazubaka ingo. Birumvikana rero ko ni umuco mwiza, dushishikariza n'ibindi bigo ababishoboye bajya batubwira, tukabitegura, tugafasha urwo rubyiruko rwa Kiliziya, urubyiruko rw'igihugu. Iri shuri ryisumbuye rya Karuganda ryisunze Mutagatifu Yozefu ryashinzwe mu mwaka wa 2003 muri paruwasi ya Nemba, diyosezi ya Ruhengeri mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru, rikaba rikomeje kumva intabaza yabo rirera bagira bati ndera neza, nkure neza kandi nkore neza, nk'intego ya Kiliziya yihaye muri uyu mwaka
w'amashuri urimo gusozwa wa 2025-2026 hazirikanwa kandi ko Kiliziya n'ubundi ifite intego ihoraho yo kurera umwana ushoboye kandi ushobotse. Iri shuri rikaba rikomeje no kuba umusemburo w'iterambere mu gace riherereyemo, dore ko hari no kubakwa Kiliziya izajya ifasha abaryigamo n'abahaturiye mu kwitagatifuza. François Hatangimana, Hungura Bikira Mariya Mwamikazi wa Fatima mu Ruhengeri. Twerekeje mu karere ka Rusizi mu ntama mpuzabikorwa y'akarere ka Rusizi